Abanyamurenge bose nicyo gihe bigendeye inama, baravuga ati: "Ubu ubutegetsi." Nicyo gihe baremye urugamba rwo kurwana. Ubu rugamba barwanye, urugamba rwa mbere nibwo Mushishi yaguyemo ahantu hitwa muri Gafinda. Nanone Mushishi amaze gupfa, bisa n'ibingibi by'amakanika. Amaze gupfa, bakomerezaho abantu bitwaga Abagiriye. Nibo bari barigishijwe nande? Bari barigishijwe na ba Murere, nibo bari baravomye. Tubahe ikaze, inshuti bavandimwe, bakunzi ibiganiro byacu biva kuri radiyo na televiziyo Minembwe TV. Tubahaye ikaze. Uyu munsi turi mu karere ka Minembwe, aho bita ku Runundu. Twagize amahirwe yo kubana n'umwe mu basaza b'umurenge. Uratangira utubwira amazina, witwa nde? Amazina yanjye nitwa Gahene Rucamuzo mu mwanya ni Murenge. Yego. Bavuga ko amateka y'umurenge uyazi cyane. Hanyuma imurenge ni ahantu niki cyarangaga imurenge? Icyarangaga imurenge ni abaturage bari bahatuye bitwa Abanyamurenge. Iryo zina Abanyamurenge ryahanzwe n'Abanyamurenge kuko bari bahageze. Abantu iyo bageze ahantu barahanga, bakahita izina ryaho. Bahitaga bavuga ngo ni imirenge. Imirenge yazamukaga iva i Remera, irenga ahantu hitwa Imurenge. Umuntu wageze Umurenge wa mbere ni umuntu, impamvu batumye bahita Imurenge, bazaga baza kuhajya abaturutse epfo i Remera, bakavuga ngo tuko turajya kuri iriya mirenge yo kwa Serugabika. Umuntu uhageze imbere ni umugabo witwa Serugabika. Iyo niwo ni mu cyiciro cya mbere, yari kumwe n'umugabo witwa Gasima Kakajya w'Abasinga. Uwa kabiri wahakurikiye ni umugabo witwa Kayira. Kayira nawe yazamukanye n'umugabo witwa Sebikabo. Bose Bikabo ni umugabo witwa Sebikabo zangiye gufata ubutegetsi buke buke, kuko ubutegetsi bwabo bwagarukiraga kuri butoya. Ariko bukeye abazungu baje, igihe bagiye kugira ngo babaheze ubutegetsi bwose bunonosoye, nicyo gihe intambara itangiye y'umugabo witwa Mahina n'uwitwa Muhinyuza. Muhinyuza yari uwo ingoma ya kane, niwe ibwami bukuru bwashiriyeho bw'abasinzira, hasubira uwitwa Nyirimuhanga. Nyirimuhanga nawe bukeye arahava, hasubira umwana w'Inyerere. Abanyamurenge batangiye kuva imurenge bahunga Mahina, bose batangira kuza mu bihugu byo mu misozi miremire y'Ibubembe, bagenda n'abandi bajya Bubira. Ndagira ngo nguko. Imurenge ni izihe ntambara mwahuye na z'imurenge? Udusuye amateka ya kahise, intambara zikomeye zabaye imurenge. Bo intambara ya mbere y'imurenge yatangiriye ahantu hitwa Imuberi. Iyo ntambara yo yari iyo abaturage. Abaturage bonyine na bonyine, abantu bari batuye icyo gihe hari hakiri ku mugabo, ku mutware nyine witwa Bigimba, ni wari uzamutse. Nasanze n'abafurero bakivuga nyine, bakirahira ngo umunsi wa Bigimba arwana n'abantu bari batuye Igihinga. Abo banyagihinga ni abantu nabo bari baturutse mu Burundi, ariko barasuzugurana, bararwana. Iyo niyo ntambara ya mbere. Intambara ya kabiri ni intambara abatwari. Nyagahavu ka Sebashi. Sebashi niwe wantwari, uwo niwe muntu warwanye n'Amahina bwa mbere. Umuntu warwanye n'Amahina wa kabiri ni umuntu witwa Bigimba Muhinyuza. Izo nizo ntambara zatangiye imurenge, nta zindi zabaye, nizo za mbere zatangiye. Abazigwanaga bari bande? Hari igisirikare cyahabaga cyagwanaga izo ntambara? Ntabwo bari baremye igisirikare, ariko rero bari baremye uburyo bw'ingabo. Nabo barwanishaga imiheto muri icyo gihe, ariko nyine babimenyereye kurwana. Uwo munsi wa Nyagahavu barwana, barwanye intambara ikomeye, n'uwo munsi yapfa umwana we Rwuhira. Nyagahavu nanone abona arananiwe, arayishiwa, arahunga aja mu Mushasha. Uwo Mahina nawe, Mahina kandi yongeye kurwana na Muhinyuza. Nicyo gihe abazungu babatandukanyije, Muhinyuza Bigimba bamukuraho ngaho, ubutegetsi bwe barabuhamukura, babumukuraho, baramumite. Nicyo gihe bamutumye Irerege, ahantu hitwa Irurenge kwa Nyirazogeye, ari naho kwa Bigimba uza wumva. Icyo gihe bamudereze, bamuzana, bamutumye Irerege, bamukura ku butegetsi, bamujyana ahantu hitwa Irurenge, ngira ngo urahasha guverinoma ya Kongo. Nikako rero babaye izo mbunde bafashe bari barafashe bazikuye muri Murere. Nizo batangiye kurwanisha muri icyo gihe. Bamaze kuzirwanisha, nicyo gihe batangiye kuzamura abantu bari baramaze kwika muri Sange, muri za Bwegera, muri Uvira, abandi baragiye i Bubembe. Nicyo gihe izo mbunda zitangiye kurema. Nicyo gihe Abanyamurenge batangiye kurema igisirikare, kuko Abanyamurenge ntibari bazi igisirikare, ntibagiraga n'umupolisi. Ariko rero abantu babayoboye kugira ngo babone ibyo bintu ni Murere. Binjiye mu cyama cya Murere, nicyo gihe batangiye kurema izo ngabo zo kurwanya abareberi b'abajenesi b'Ababembe n'Abapfurero. Umusaza w'Umurenge, dukomeje ikiganiro cyacu, sinzi abantu bita Abanyiginya n'abantu ni bande? Ikiganiro cyitwa Abanyiginya. Abanyiginya ino Imurenge ni abantu baba mu itsinda ry'Abashambo. Ni abanyabyinshi, ni Abanyiginya. Abasinzira ni Abanyiginya, Abaziga, Abanani, Abasegege ni Abanyiginya, Abadahurwa ni Abanyiginya, imiryango n'Abashingo ni Abanyiginya. Abo ngabo nibo baza bita Abanyiginya. Naho abandi bo bakabita gute? Abandi bitwa abavukana n'Abanyiginya, nabo ni abantu bitwa Abaha. Abaha. Abaha n'Abanyiginya nibo basangiye se, bagasangira na nyina. Ariko rero mu kwigabura, bamwe baba Bega, abandi baba Abakayira ka Rugira. Umuryango w'Abasinzira, undi akaba umuryango w'Abanyabyinshi, undi akaba Serugabika, ni umuryango w'Abagorora. Abo rero nibo bantu bageze Umurenge ko ari batanu. Umurenge icyaha kihagize, Umurenge ntibari bagejeje guhinga. Umurenge bagumaga guhahira, bahaha nyine ibyo kurya mu bandi. Umurenge hari ahantu heza haragirirwaga. Bukeye haranga. Haraga. Hamaze kwaga, bashaka uburyo bwo kuhagura. Mu kwagura, bambutse bajya ahantu hitwa mu Ruvumera. Abagiye mu Ruvumera niho ubwami bwa Kayira bwagiye kujya kubera. Ubwo rero uwari utwaye wa mbere, hari hatwaye uwitwa Bigimba. Inyuma yabwo, amaze kuja kiriya hakurya Imurenge, hasigara abandi batware bari bahatwaye. Ino hakuno Imurenge hari hatwaye umugabo kwa Oshibo hakurya, undi kuri hakuno. Umwe wari ugiye hakurya niwe Mwega, niwe ukomokamo n'Abaha. Uwundi wari usigaye hakuno niwe waje kuba Umunyiginya. Uwo nguwo rero niwe wazaye abantu bitwa Abanyiginya. Abandi rero, uwo undi wafashe ku Mwega wo hakurya, nibo Bega bakomokamo n'Abaha n'abandi bitwa Abakuru. Umusaza, Abanyamurenge bagiye bava mu bihugu bitandukanye. Wotubwira ibihugu Abanyamurenge bagiye bavamo nka bingahe wibuka? Abanyamurenge bavuye mu bihugu bigera kuri bitatu. Abanyamurenge bitatu. Abanyamurenge bavuye mu Rwanda. Abanyamurenge bavuye mu Burundi. Abanyamurenge abandi baje kubaremera hano muri Kongo. Nta bavuye muri Tanzania, mu Bugande n'ahandi? Aya, muri Uganda bavuyeyo, baza mu Bugande, bagera mu Rwanda, babona kuva mu Rwanda bafata Imurenge. Bafata Umurenge. Ariko rero inkomoko ni mu Bugande. Mu Bugande. Umusaza, umuntu witwara miheto twumvaga wagwandaga ngo ni Mushishi, yagwanye ryari? Yari intwari ku ruhe rwego? Mushishi yarwanye muri iyi ntambara ya rébellion. Mushishi yarwanye mu ntambara ya rébellion. Hari utundi dutambara twagiye tuba tw'Abatwa, utwo ngutwo twatuvuga twitonze, ariko intambara ya rébellion ni igihe Abapfurero n'Ababembe bahanze intambara yitwa Murera. Bamaze kuyihanga, batangira kuyikora nyine, natwe tuyinjiramo twese, twari tuyirimo, dusa n'abayibyemeye. Ariko nyuma yabwo abantu bagiye kugenzura, basanga harimo ubwicanyi, harimo agasuzuguro, harimo no kuguma kunyaga. Twavuga icyo bakoze cya mbere: babanje gukora ijambo ryitwa kwica abantu. Bishe umugabo witwa Byambu w'Abatimbwa, bica umugabo witwa Rucyahanira, bica umugabo witwa Rusimbi, bica n'undi mugabo hariya ibubira, ntibutse izina, none Rutanguranwa ndagira ngo. Abo bantu bamaze kubica, noneho ba Mushishi n'Abanyamurenge bose nicyo gihe bigendeye inama, baravuga ati: "Ubu si ubutegetsi." Nicyo gihe baremye urugamba rwo kurwana. Mu rugamba barwanye, urugamba rwa mbere nibwo Mushishi yaguyemo ahantu hitwa muri Gafinda. Nanone Mushishi amaze gupfa, bisa n'ibingibi by'amakanika. Amaze gupfa, bakomerezaho abantu bitwaga Abagiriye. Nibo bari barigishijwe nande? Bari barigishijwe na ba Murere, nibo bari baravomye. Inzoga bakoresha mu manza ni inzoga zingahe? Inzoga bakoreshaga inzoga zigera nko kuri zitatu. Kuri zitatu. Habaga inzoga yo kuza gusaba umugeni, iyo wazaga gukwa ukazagenda ukajya gushyitsa inka. Inzoga ya kabiri yari iyo kujya kwaka isezerano. Inzoga ya gatatu yari izo kujya gukoshanya. Izo nizo nzoga, naho umubare w'inzoga zose nazivuga, ariko inzoga rero uko zagendaga nuko zakoraga. Zakoraga. Umunyamurenge wa kera niki cyamurangaga? Umunyamurenge wa kera yarangwaga n'umuco wiwe w'abanyamurenge utandukanye n'uw'abanyamoko. Umunyamurenge ntiyasangiraga n'abanyamoko. Umunyamurenge ntiyashakiraga abanyamoko. Umunyamurenge yari we wenyine, nibo byashakanagamo, nibo bakoraga imihango yabo bonyine badashingiye ku banyamoko. Icyo nicyo cyarangaga abanyamurenge, kuko batashyikaga ngo bihuze n'andi moko, bivange n'andi moko. Yego. Amazina y'inka tuza twumva, amazina y'inka mwitaga inka amazina mubikuye kuki? Amazina, hari amazina bitaga amazina y'inka. Inka ni kawaida. Kuko inka yabyaraga bakayita izina. Inka yabyara bakayita izina. Ntacyo babaga bashingiyeho, hari icyo bashingiragaho. Ukayihabwa n'umuntu, ukayita byerekeranye n'uwayiguhaye. Hakaba n'iyo wita izina ryawe wihangiye, ukayita nyine mu mazina y'inka y'abanyamurenge. Bagiraga amazina nyine akwiye babitaga. Abakobwa nyine abantu bakunda kwiyitirira mu buryo bw'inka, ariko siko. Hariho n'abandi bari bariyise amazina bakagenda bayitirira inka zabo. Bakavuga ngo inka uko zitwaga izina, nawe ukamba barabyita. Ariko rero bakunda kwita nyine amazina ye ahereranye n'inka, ni nk'abomuco. Nk'abomuco. Tuza twumva ngo kera ngo bitaga umuntu izina ryiza ngo ntarambe, bakamwita ngo amazina mabi, izina ribi nyine kugira ngo arambe. Sinzi ibintu niba byari ukuri. Ibyo ngibyo hari, ibyo ngibyo byari amazina y'imfusha. Imfusha. Bavuga ngo umuntu yapfushe nk'abana. Ubwo nibwo babitaga nk'akazina kadakwiye. Nk'ako ngako nk'aka kanjye kitwa Gahene. Uko nguko njyewe nakurikiraga icyari kibi. Noneho bakapfa kunyita akazina biboneye. Banibuza buzakurikirana koze y'ibipfusha. Umusaza, turabashimiye ku mwanya wanyu mwaduhaye, tubifuriza ibihe byiza n'abadukurikirana mwese kuri radio na televiziyo Minembwe TV, turabashimiye cyane. Abasore twibutsa amazina. Njyewe mu mazina yanjye, umwirondoro wanjye. Ni nabyo twaramvuga kuri radio. Amazina yanjye nitwa Gahene. Rushamubyuma Nyirimurenge. Papa yitwa Mugomberwa Rutima. Sogokuru yitwa Kagore Ruhigisha. Sogokuruza akitwa Rubumbira. Sogokuruza wundi isaba Rubumbira akitwa Bigimba. Nanjye nkaba ndi umugimba wa Bigimba originali, nuko murakoze. Murakoze cyane, naho ubutaha.